Nshuti bakunzi bacu aho muri hose, nongeye kubasuhuza. Muri kumwe na mwarimu mukunda cyane Nsengimana Daniel. Mukomeze mudukunde kuri channel yizewe kandi ibaha inyigisho zitandukanye. Uyu munsi rero tukaba tugiye kurebera hamwe umugani wa Nyanshya n'Ababa. Ngaho nimutege amatwi mwumve, murakoze. Bana bato, uyu munsi tugiye gusoma umugani muremure, umugani wa Nyanshya n'Ababa. Kera habayeho umugabo n'umugore babyarana abana babiri, umukobwa n'umuhungu. Umuhungu akitwa Baba, naho umukobwa akitwa Nyanshya. Bukeye umugabo aza gupfa, nuko hashize iminsi n'umugore arapfa. Abana basigara ari imfubyi. Nuko Nyanshya na Baba bajya mu ishyamba, bakajya batungwa no gutega utunyoni, umuhungu ashakira mushiki we akazu mu rutare. Umuhungu akajya ajya guhiga utunyoni, mushiki we agasigara aho. Baba agataha nijoro azanye umuhigo, akaririmba ati: "Nyanshya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje n'akawe nanjye, nishe agaturo n'akawe nanjye, nishe agafundi n'akawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana." Nuko mushiki we ati: "Baruka rutare, Baba yinjire." Urutare rukabaruka. Baba akazana utunyoni bakarya. Umukobwa yaba afite agafu akarika bakarya, bwacya mu gitondo mu bunyoni musaza we akabaduka akajya guhiga utunyamaswa two kubatunga. Akica agafundi, akica agakwavu, akica agakware, akica akanuma. Bwakwira agataha. Yagera kuri rwa rutare akaririmba: "Nyanshya ya Baba nyugururira, mwana wa mama nyugururira, nishe akajeje n'akawe nanjye, nishe agakwavu n'akawe nanjye, nishe agafundi n'akawe nanjye, akanini karimo tuzakagabana." Nyanshya ati: "Baruka rutare, Baba yinjira." Urutare rukabaruka. Musaza we akinjira. Bagateka bakarya. Bwacya mu gitondo akabyuka akajya guhiga. Bukeye haza ikinyamaswa cyitwa Kizimu, giteye nk'impyisi, cyumviriza ibyo Baba avuga aririmba. Umunsi umwe kigerageza kumwigana. Wa mukobwa ati: "Iryo jwi ko atari irya musaza wanjye?" Aricecekera. Cya gisimba kiragenda, ariko ntibyatinda kiza gushobora kwigana Baba. Umukobwa ati: "Baruka rutare, Baba yinjire." Urutare rurakinguka. Abona igipyisi kiraje kiti ye, ati: "Ye data we, sogokuru ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede, turakakudegeda mu nda. Sogokuru ngo ukarangire utuyuzi tw'impaza, yego mukaka wanjye." Wa mukobwa afata akungu. Akaranga utuyuzi. Nuko abwira cya gisimba ati: "Rero sogokuru, urutaruka rujya hanze ni urwawe, urutaruka rujya mu mbere ni urwanjye, urujya mu rutara ni urwa musaza wanjye." Kizimu iti: "Ndabyemeye." Nuko akaranga za nzuzi. Uruyuzi rumwe rutaruka rujya hanze. Nyanshya ati: "Ngurwo urwawe ruragiye." Cya gisimba kiruka kijya hanze. Wa mukobwa ati: "Fatana rutare." Urutare rurafatana. Cya gisimba kiragenda, umukobwa aguma aho. Musaza we aza kuza nimugoroba, yongera guhamagara mushiki we uko asanzwe abigenza. Undi araceceka, agira ubwoba ngo ni cya gisimba kije. Musaza we arongera arahamagara. Mushiki we aza kumva ko ari we. Abwira urutare ati: "Baruka baba yinjire." Urutare rurabaruka, baba arinjira. Asanga Nyanshya yagize ubwoba, ati: "Bite?" Undi ati: "Ndeka, aha haje ikinyamaswa kimpamagara nk'uko usanzwe umpamagara, maze nti baruka rutare baba yinjire." Urutare rurakinguka, mbona hinjiye igisimba. Ndakibwira nti: "Sogokuru, ngo ukarangire utuyuzi tw'utudegede." Ngo: "Turakakudegerwa mu nda." Ngo ukarangire utuyuzi tw'impaza. "Yego mukaka wanjye." Ndakibwira nti: "Urujya hanze ni urwawe, urutaruka urujya ku rutara ni urwa musaza wanjye, urujya mu mbere ni urwanjye." Noneho uruyuzi rugiye hanze, ndakibwira nti: "Fata." Cyirukiye hanze, mbwira urutare rurafatana, kimbwira ko nikigaruka kizandya. Musaza we yirirwa aho, yiriranwa icumu n'umuhoro, agira ngo kiragaruka akice, ariko cyari cyabumvirije kimenya ko ahari. Agitegereza iminsi 3 nticyaza. Inzara ibishe, ahinduka mushiki we ati: "Umenya ari ubwoba bwari bwakwishe." Nuko ajya guhiga utunyamaswa. Igihe atarahiguka, cya gisimba kiragaruka, kirongera kigana baba. Umukobwa agira ngo ni musaza we, abwira urutare ngo rukinguke. Agiye kubonabona hinjiye kandi cya gipyisi, ati: "Ntabwo ibyanjye birarangiye." Akibwiye ngo agikarangire utuyuzi, kiti: "Ntatwo nshaka." Gihera ko kiramurya. Musaza we aza kuza, asanga cya gisimba cyariye mushiki we. Ahamagaye abura umwitaba. Abwira urutare rurakinguka, arinjira, acana mu ziko. Arabutswe ku rusenge rw'urutare, abona imyenda mushiki we yari yambaye. Arashishoza, ashakisha hose aramubura. Nuko arara aho, aryama ataryamye, bucya ajya guhorera mushiki we. Amaherezo avumbura cya gipyisi. Agiye kucyica kiti: "Banza uce aka gatoki ukuremo nyogosenge nariye, ca n'aka k'iburyo ukuremo so wanyu nariye, tema n'iki gikumwe ukuremo mushiki wawe nariye." Baba abigenza atyo, agikuramo bene wabo, agitera icumu aracyica. Anyaga ibyo kwa cya gisimba byose, nuko araboneza aritahira, ibyishimo ari byose. Si jye wahera hahera Kizimu. Nk'uko bisanzwe rero bana, tujya twicara tugasoma umugani muremure, umwe mu migani miremire. Uyu munsi rero nashatse kubasomera umugani wa Kabatesi n'umuja we. Kera habayeho umugabo n'umugore babyarana umwana w'umukobwa bamwita Nyakwezi. Amaze kuba inkumi bamushyingira mu Buha bwa ruguru. Aho hantu hari kure cyane ku buryo kumusura bitari byoroshye. Biratinda babyaye undi mukobwa bamwita Kabatesi. Amaze gukura akumva bavuga ko afite mukuru we witwa Nyakwezi, asaba iwabo ko bajya kumumwereka nawe akamumenya. Baramubwira bati ahaba ni kure cyane ntiwagerayo. Kabatesi abyumvise biramubabaza, ararira arahogora. Baramubaza bati wa mwana we, icyo twaguha ni iki ngo uhore? Ati icyo nshaka ni uko mwajya kunyereka mukuru wanjye. Bamwambika uruhu rukannye neza, bamuha inka, ibyansi n'ibisabo. Umuja we bamuha isekuru, ibitebo n'imyuko. Bashyira nzira baragenda. Kabatesi kubera kutamenyera kugenda yarananiwe cyane, asaba umuja ngo bagurane imyambaro. Umuja yiyambura inshabari ze arazimuha. Kabatesi nawe amuha uruhu rwe. Bakomeza urugendo kugera ubwo Kabatesi arambirwa akajya abaza umuja we ati aho dusigaje kugenda hareshya hate? Undi akamusubiza ati dore ni kuri uriya musozi uri imbere. Nuko bawugeraho ati nuriya wundi. Kabatesi ati maze nitugera hafi yo kwa muramu kwa muramu wanjye unsubize urwo ruhu rwanjye, ntagerayo nambaye nte. Umuja akomeza kumurerega. Bagezeyo Kabatesi acyambaye za nshwabari. Urumva yuko bageze aho ngaho nyine Kabatesi acyambaye za nshwabari. Bamushyira mu baja, naho wa muja yakirwa nk'umushyitsi w'imena. Bukeye bohereza Kabatesi kurinda uburo bwa muramu we, naho wa muja agasigara mu rugo afashwe neza. Kabatesi aho yari ari aho mu murima yicwa n'intimba, inyoni zaza akazirukana aririmba ati hoshi hoshi mwa nyoni mwe, mwikona uburo bwa nkindi muramu wanjye, naboga nabogora naboga inka, ibyansi ibisabo byiza data yampaye ngo nshyire Nyakwezi wo mu Buha bwa ruguru, naboga. Inka zikaza, ibyansi n'ibisabo byuzuye amata bikaza akanywa. Urumva? Abantu babonye ibyo bintu baratangara, babitekerereza Nkindi. Umunsi umwe ajya kwirebera, yihisha inyuma y'igiti cy'umuvumu, yumva Kabatesi aririmba ya ndirimbo. Ngo ahumbye gato abona za nka, bya byansi na bya bisabo bikikije wa mukobwa. Nkindi arababara cyane, amenya ko bibeshye, ko Kabatesi ari we uvukana na Nyakwezi. Amusaba kuza mu rugo, undi abanza kwanga. Nkindi akomeza kumwinginga agera ubwo yemera. Bageze mu rugo, Nkindi asaba abo bakobwa bombi kuvuga ubutumwa bwabakuye iwabo. Kabatesi asubira muri ka karirimbo ke, inka ziraza, ibyansi n'ibisabo byuzura amata biramukikiza. Umuja nawe ati naboga nabogora, naboga amasekuru, ibitebo, imyuko n'imisambi myiza mabuja yampaye ngo nshyire Nyakwezi mu buha bwa ruguru. Naboga amasekuru, ibitebo, imisambi n'imyuko biraza biramukikiza. Kwa Nkindi babonye ibyo bintu byose bisesekaye aho barumirwa. Wa muja araterura ati kuva nabaho bwari ubwa mbere nambaye uruhu, ngeze hano nakiriwe nk'umwana w'umutware, ndaryoherwa nibagirwa ko ndi umuja, mbasabye imbabazi. Baramubabarira bamwohereza kurinda bwa buro. Igihe cyo gutaha kigeze, Nyakwezi aha murumuna we inkanda nshya n'amasaro meza. Wa muja amukuburira inkanda n'ubutega, barabatekera babaha ababaherekeza, bataha banezerewe. Si jye wahera hahera umugani. Uyu mugani rero ukaba uri mu gitabo cy'umwaka wa gatandatu, mu gitabo cy'umunyeshuri, nahagana ku rupapuro rwa gatandatu ndetse n'urwa cyenda. Nguko rero uko niko byagenze. Murakoze, namwe mujye mucirana imigani itandukanye. Murakoze. Njyewe ndi Nsengimana Daniel, umurezi mukunda cyane. Amahoro y'Imana nabane namwe. Mwibuke gukora subscribe kuri iyi channel, ni channel nziza mwese mukunda, mwamaze kubona yuko ibagezaho ibyiza byinshi. Murakoze cyane. Mwabyumviye rero uko byagendekeye Kabatesi ari kumwe n'umuja we. Ese hari amagambo wagiye wumva udasobanukiwe? Cyane ko bishoboka ko habonekamo amagambo agukomereye mu gihe uri kumva uyu mugani. Niyo mpamvu tubasaba kwandika muri komenti hasi mukatubwira kugira ngo tubasubize. Abakora ibyo ngibyo Imana ibahe umugisha. Ikindi kandi bana namwe mujye mukunda gusoma kugira ngo mugire ubumenyi bwiyunguye. Murakoze cyane.